Aha ni hakuna kulara. Nongeye kubaramutsa kandi mbashimira inshuti zanjye, inshuti z'ukuri, inshuti z'u Rwanda, inshuti zikunda ubutabera, amahoro n'iterambere. Ndabaramukije. Ni mako ndagarutse kandi kubera ko mfite ibiganiro byinshi cyane, kandi ibyo biganiro nibimba mu mutwe, ntabwo ari byo njya kuvoma ahandi hantu cyangwa ngo abandi bantu bambwire ngo uze kuvuga ibi. Nkuko nabibabwiye ko aha naho mvugira bya bindi ngera ahandi bakambwira ngo yangwa ibyo ntibivugwa. Mubyumve neza ko niyo mpamvu
nta muntu ndi gupingana nawe nta muntu nkorera ndikorera ngakorera abanyarwanda yindirimbo nayihimbye ubwo bafataga kizito 2014 nari ndi ku kazi ndeba indirimbo gisobanuro cy'urupfu maze kuyumva ndavuga nti ntari burari uyu nguyu ntabwo byateye kabiri rwose bahise bamufunga noneho mpita ndirimbye indirimbo ariko indirimbo nsoza mvuga ngo abatotejwe abababajwe abacunagujwe bazinaga mu bicu bati harakabaho abashakamba badukijije umwanzi harakabaho abakunda mahoro harakabaho abadashyira ubwoko imbere harakabaho abasangira urw'imbaragasa harakabaho abadashyira ubwoko bwabo imbere ndahamya ko iyi ndirimbo ni igisubizo kuri babandi abirirwa abantu kabavuga ngo ibiki n'ibiki nzajya mvuga ibintu uko biri kandi uko mbibona mu kuri ntabogamye ntabwo nzavuga kwa ngo nshimisha umuntu cyangwa umugwi uruhande runaka urunuru ngo urunuru narwo birukoya ntangira rero hari icyegeranyo baherutse gutanga mu minsi yashize ariko ndabireba mbishyira mu mboni nsanga FPR iri kwiyambura uruhare rwayo mu gahinda k'abanyarwanda FPR yemera ko abanyarwanda bahindutse abasazi ariko ntigaragaza icyabagize abasazi agahinda gakabije abantu babaye abasazi kubera agahinda gakabije bafite ako gahinda kava kuki katurutse kuki ninde wabagize abasazi ni gute batasara aho ngo nikintu mugomba kubanza mukagitondera kuko niba icyo cyegeranyo kiri mu Rwanda gusa muri Congo icyo cyegeranyo kikaba kidahari muri Tanzania kikaba kidahari mu Burundi kikaba kidahari muri Tanzania kikaba kidahari mu Buganda ntakiriho muri Kenya ntakiriho ako gahinda gakabije abanyarwanda bafite kabagize abasazi ninde wakabateye twibuke neza ko FPR utera Rwanda abo bavuga ko bari baratotejwe bararenganye ibyitso bifungwa ako gahinda gakabije nta kari gahari nabari bagafite ntabwo bari barahindutse abasazi ako gahinda gakabije iyo kakiza kuba gahari ntabwo Kagame na bagenzi n'abandi bana bo muri runari bajyaga kuza mu Rwanda ngo bajye basura imiryango babure gutwara abantu babwira ati muve muri aka gahinda gakabije barazaga ku Rwanda rwaragendwaga noneho rero muri make reka mbanze mbabwire urugero rumwe rw'umuntu wagize agahinda gakabije twaganiriye bikanamunanira kumbwira neza byafasha amasaha n'iminsi hari umuntu uvuka muri Gitarama hahoze muri Kamonyi ninibeshya azankosora azamvuguruza muri kiganiro mvuze nabi barahunze bajya muri Congo barahunguka papa we na bene na banyirarume abona kwita ba anko base wabo hari abasigaye noneho abandi bwo basohokaga mu nzu nibwo bwa nyuma ngo yarabonanye n'umubyeyi wamubwira ati papa agendagiye abandi bari bari kwiruka muzi biriya bihuko byari bimeze inkotanyi zarahageze zihageze zimwicira sekuru na se na base wabo barangije bata muri tuwarete kubora ko muri byari abantu bagendanaga indangamuntu hari uburyo umubyeyi bari baragiye babika indangamuntu mu makota bati nanirukane rukane nkane indangamuntu yanjye byagenze bite barahungutse bashakisha ababyeyi barababura ariko baza kumenya makuru ko bishwe kandi bataye muri tuwarete yabo barabataburuye bamaze kubataburura bashaka shitingi barabanika banika ya magufa barangije kuyanika barayatunganya bashaka amasanduku yo kubashyingura igihe bitegura kujya kuyashyingura FPR yaza ati ntimwemere kuyashyingura nimuyazane iyo mpamvu mwabonye ko kuri pica na basherinzeho hariho ari amagufa ari ku mashitingi ntabwo ndi gucunaguza abantu nta muntu ndi gucyurira nta muntu nshaka kumbabaza ahubwo ndagira ngo tujye tuvuga ibintu uko biri
byagenze bite abantu bagize ikibazo ku buryo nyina we yagize ikibazo cyo guhungabana nuwo mwana w'umukobwa ukiri muto nawe ni kwameze ahari mu bihugu byo hanze ni kwameze ako gahinda gakabije rero ninde wo kukaryozwa azagakizwa nande uwo mwana nkuko nabibabwiye njya mbabwira nkuntu giye ntago nzajya nca ku ruhande uwo no mu bwoko bw'abahutu ese uyu muntu muri bya bigo bishinzwe gufasha abahungabanye hari ubufasha yabonye ese uyu mupfakazi nizi mfubye baba baributswe ko ari imfubyi cyangwa bazize ko ari abahutu byo bintu nzajya mbivuga mbishimangire ntabwo mba nirengagije ko abatutsi bishwe n'interahamwe n'abakozi batito rutarimara bapfuye tubona kumugaragara ariko se ababo uburenganzira bwabo buri hehe ibi byegeranye rero mujye mubyitondera kubera ko biba bifite ayandi mabanga bihishe kuki FPL itatubwira ati hari abafite agahinda gakabije batewe n'impfu twabakoreye uwo aho ni muri gitarama wenda se mushobora kubati mako aho si iwanyu ntabwo haza reka nigire rero ku bantu nasanganye agahinda gakabije iwacu fitingera hariya mubwiye nkuko nabibabwiye ku mpaka Rwanda n'u Burundi nabonye abantu muri 98 bantu bamaze kwisuganya batangiye kugaruka mu gihugu abantu benshi cyane bahindutse abasazi abonzi twari duturanye n'umubyeyi witwaga Speciose n'umubyeyi wari umunyembaraga wagwaga neza abana benda baramukije bayibumva ko ibyo bintu mba mbizirikana ako gahinda gakabije narakabonye kuko twagiye kubona tubona gutya arasaze ako gahinda gakabije yakagize ku kiriyo cya data wacu nawe wari wishwe n'inkotanye n'abandi bagabo 8 ko babisha ari 9 bababwira ngo hari igiti cyagwe muri nyungwe ngo bajye kugikura yo barangije bakubita amashoka mu gatuza gahwana n'ubutaka muri icyo kiriyo nibwo numvise indi nkuru mbi ngo Speciose yasaze hati iminsi mike aba arapfuye mwana muto ndamwibuka yitwa Kabanza niba tari Azaria mumbabari yashize igihe ariko bumve ko mba mbibuka ako gahinda gakabije nongeye kukabonana undi mubyeyi warutuye hepfo ugana kuri Duane witwaga Belancir nawo muri gikongoro nuwo Speciose nuwo muri gikongoro mwumve impamvu abo bantu ndi kubabwira ndaza kubabwira impamvu Belancir yari umubyeyi witondaga wicururizaga buzi ko abantu ku gikongoro bazi gushaka ubuzima barangura amavoka arangura ibiki bajyana mu masoko bacuruza bajyana hakurya i Burundi bazana mu Rwanda muri Matyazo niyo business bibiragamo umugabo w'ingabo nziza nawe yari amaze gupfa abo babyeyi bose bagiye basiga imfubyi ako gahinda gakabije bagatewe n'iki twibuke kubya ibyabire ku gikongoro muri 95 agahinda gakabije nanjye narakagize ariko nariyakiriye kubera ko hari abantu bishwe nkuko nagiye mbibabwira mu bigano byagiye bitambuka ku yandi mashene abantu bishwe b'abasore harimo Rurinda sinzamwibagirwa bamufata i Burundi baramuzana barabica bataba muri nyungu harimo uwo bita Dionys sinshobora kumwibagirwa ari umusore mwiza cyane wagwaga neza ise yitwa Donati ndamunsi Dionys uwo nguwo impamvu mwibuka nuko hariya mubwiyeye ubundi habagaza habu inkotanyi zitarabyivangamo byose bibyaba nkuko ari umurongo wa zahabu kuva mu ishyamba rya Nyungwe umanuka werekeza imabayi i Burundi hose ni umurongo wa zahabu n'andi mabuye noneho Dionys hari uburyo abayungurura umucanga hari ibyo twita ikanya bakuragamo zahabu bakeneye nk'abantu bo mu ishantiye barangiza natwe tukajyamo ibyo twita kunyangaza ukajya gushaka bwa buri niho guhumba zahabu tukajya guhumba yaratubwiraga ati nzayungura umunsi uyu n'umuzaze mbahereze ikanya
ntabushobora kumwibagirwa hari tukira abana bato ariko abana bavukiye ariya kuriza habuho ntabwo ushobora kumubeshya kuko nanjye udashobora kumbeshya noneho rero igihe cyaje kugera ninjira muri nyungwe cyo gihe nashakaga amafaranga y'ishuri babye banjye bari bafite twari turi benshi kandi twiga papa n'akazi yari afite noneho nkajya mbona ibyo biraka byo kujya gukora mu muhanda biki n'ibiki okay aho twari turi gukora nsanga imye aho babiciye naho babazitse naya matrini ngiko bamutwaye ndabibona twese duhuriza hamwe tuti uyu ni Dionise n'indi mirambo tukagenda tuyibona okay akandi gahinda gakabije nakumusore witwaga Handikimana yakundaga kugenda n'abasirikare bakera ariko muri zo ntera muzisha abantu nta muntu yigeze yica icyo ngicyo ndakizi neza niba nibeshye abanyabwiye bazabimbwire bavuga ati aha ngaha warabeshye yaratwawe ntiyagarutse agahinda gakabije aho nzi hari abantu bagiye batwikwa ku mashitingi babandi bagenda bavuga ubutumwa bavuga inkotanyizwa ngo barasaze bakabafata kabatwikira bakabatwikira mashitingi ubundi bakabatwika agahinda gakabije sinshobora kugasobanura kuko bose sinabarangiza ariko icyakabatenda cyiza abo bantu bose agahinda gakabije bagatewe n'ibice n'impfu inkotanyi zabakoreye ubwicanyi babakoreye ikibabaje aho giteye agahinda uyu munsi nuko harimo bamwe mu banyarwanda ndetse bishyikiraga ku nkotanyi aho ndavuga ubwoko bw'abatutsi mu bacitse ku icumu bazi neza impfu z'abantu bamwe na bamwe abantu benshi bakaba barabuze abantu babo bari n'uyu munsi bakaba badashobora kuvuga bati ibi byagenze uku abantu benshi bakaba batazi abantu babo aho impfu bapfuye n'aho bakinguye iki nicyo mbwira abantu barokotse mu bwoko bw'abatutsi ndabyemera neza ko nabo bagize agahinda gakabije ariko nk'abantu bashaka kubaka u Rwanda bashaka ukuri kwangwa igihugu kigire umwuka mwiza kiriya gihugu umwuka uri mu kirere cyawo nta gushobora gutuma abantu basinzira nta mahoro ashobora kuboneka muri kiriya gihugu nibuzi neza ko hari abantu baburi ibirengero hari abagiye bakurwa mu magereza bakicwa hari abantu bagiye bicwa impfu zitandukanye hari ibyo uyu munsi bagenda bagataburura ngo babonye ibindi byobo kandi ari ba bantu bagiye bicwa kuko ndahamya neza ko abantu bapfuye bakagwa aho narindi cyangwa aho waruri igihe cy'ikusanyamakuru abo bantu bose barabonetse utarabonetse yaba yaratawe mu mugezi cyangwa se akaba yarishwe yihungira akicirwa aho abandi bantu batazi ariko niba yarishishiwe mu kandi karere abatanga amakuru avuga bati hari umuntu waguye hariya ntituzi iwabo icyo ndakibabwira ko nkizi neza ikibazo rero gihari ni kimwe nuko muri ruriya Rwanda huzuyemo abasazi benshi cyane bo mu bwoko bw'abahutu batemerewe kwibuka no kuvuga ubundi bakaryumaho bya bisazi bikabarenga agahinda gakabije nuko bajya no mu nsengero bagasanga demayi niwe pasiteri ntabwo abitayeho pasiteri akomeza avuga interahamwe kandi uwo muntu we azi neza ko yiciwe n'inkotanyi ariko pasiteri ntashobora kubivuga kubera ko ni umukozi wa demayi agahinda gakabije karahari kubera ko hari umuntu batwayuwe arangije arababwira ngo bayi tuzongera tubonane bashakisha amagereza yafungiyemo barababura n'uyu munsi abo bantu ntibaraboneka agahinda gakabije kuri urwo rugero ntanze hari umusirikare wari umujepe wo kugahabyara Imana aho ngaho mu bwe nyine niho yakomokaga yitwaga Nosene niba nibeshye bazanyibutse nta muntu yigeze yica kuko mu gihe cy'intambara na genocide yari ari mu Faransa yivuza yari yaragize impanuka
ahatahukiye baramufashe baramutwara n'uyu munsi nta uzirengero rye. Umuryango we ufite agahinda gakabije. Maze kugera hanze y'u Rwanda nibwo nagiye niga neza amasura nabonanaga abantu nuko abantu batari bishimye nza gusanga byose babitewe na kagahinda gakabije kuro batakira. None rero akagahinda gakabije FPL yateye abanyarwanda ikaba yirirwa ibacyurira ko ari abasazi ari yabagize abasazi namwe mujye mumbwira. Niyo mpamvu ndi kwataka abanyepolitiki baryamye kuri ibi bintu bakaza bakajya baza batubwira uburyo twakora FPL barabigizemo uruhare mu kwica abantu mu kubatera ku gahinda gakabije mu kubashinyagurira n'ibindi. Nkuko natangije rero mbereka iriya shusho iriho amagufa y'abantu baravuga ngo ni imibiri ariko nta mibiri mbona mba mbona amagufa amujye munyihangana simba nshinyagura. Ndababwiza ukuri ko FPL yatuzaniye ikimenyetso cyateranya. Ndavuga amagufwa y'abatutsi bishwe muri genocide bishwe n'intera hamwe n'abakozi ba Tito sinzasiba kubivuga. Noneho bajya kwihutira kujya muri honi bavuga ngo hapfuye abantu abanaba barangije bakora akusanya makuru basanga ya mibare ntiyuzuye birara mu bahutu barabica nabo bagiye bataba bajugunya bakajya kubashaka ngo bongere ya magufa. Ibi ndabivuga mbihagaze kuko ndabizi aka kanya. Twebwe rero tugiye kuzana ikimenyetso cyakuramo tugomba kuzana ikimenyetso cyakuramo yambage ngo uru rugamba ntabwo ari urugamba rwo kugira ngo twishimishe tuze kwiyereka abantu ntabwo mu byumva. Ndabyumva bamwe murambwira ati mako shaka kamera okay ariko murambona hano ndahantu nshobora gushaka ibintu byose nshatse ariko ikihutirwa aka kanya ntabwo ari amakamera n'ibiki n'ibiki naha ngaha naho mako nari amabuye ibi ntabwo ari byo nizegeye ariko ndicara nkavuga nti nanjye nabikora nkabikora kandi okay. Noneho rero jewe ku ngero zifatika ndabizi neza ko bavuga ko ari miliyoni 600,000 nta kibazo sinanabihakana ndetse yapfuye abarenza abo banyarwanda bishwe barenza abo ariko noneho jewe icyo mbi kubasaba n'ikintu muri ya miliyoni 600,000 reka dukuremo imibare y'abo bantu mvuze reka nkuremo imibare ya Nosene reka nkuremo imibare umubare wa Izayasi wari umunyamasengesho w'irasano bishu urwagacinyaguro reka nkuremo umubare wa Rurinda na Dionise reka nkuremo umubare wa Handikimana reka nkuremo umubare wa Mbarushimana umwana twanganaga ubwo yajyaga ku gikongoro agiye kureba biwabo nawe baramwica reka nkuremo Karisti wo kwandi mu rwango Musinga nawe tutamenye irengero rye nawe yaguye muri Nyunga. None iyo mibare tumara kuyikuramo kuri iyo miliyoni 600,000 harabasigaye miliyoni 1,590,000 wenda se na 80,000. Undi nawe uri ku ruhande wa mwana w'umukobwa nababwiye nawe ufite agahinda gakabije nawe nakure mwabi uriya nawe uri kantarange nawe nakure mwabi nawe uri kunyumva kura mwabawe batwemere dukure mwabacu kuko bazanye teranya none natwe tuzanye kuramo noneho tuze dusubira inyuma tubare nta kibazo rwose. Icyo akaba ari ikintu abanyarwanda batinya kuvuga ku buryo ndashobora kugera ku yindi radio ngo mfate umwanya wo kubitekerezaho no kubivuga neza kubera ko mbafite imibare umwanya wo kubivuga mumbwize ukuri FPL zatwemerera kuzana uyu mubare wakuramo natwe twize ko bazanye teranya bagateranya abanyarwanda bagateranya n'amagufa bagateranya abazima bagateranya n'abapfuye bagateranya inzira karengane zose natwe rero tuzanye kuramo uyu munsi koko nibi byo muvuga ari ukuri nimutwemere natwe dukore kuramo icyo ngicyo nkaba numva nshobora kuba gisobanuye neza
nkaba numva nta muntu ushaka kwinjira y'ingingimira yitwaze by'amoko n'ibiki n'ibiki yitwaza ko mako ari umunyamoko uko ni kwa kuri kwanjye gutuma mwebwe mudashaka kunyumva ahubwo mukansindagira moko nzanye ivangura nzanye gupfobya nzanye urwango nta munyarwanda nanga warenganye yose yararenganye hanyuma rero muri wa mugambi rero wa FPL wa gutsemba abantu mbasobanuye neza ko bibeshye imibare mwikusanya makuru bagasanga imibare bafite n'imice bagatangira kujya kuzana nabo batabye nabo biyiciye n'uyu munsi bakica aka kanya karasira avuze ati nanjye reka nkuremo umuryango wanjye muri umurange na mushiki wanjye na mama na data muri ya mibare ya miliyoni mumbwire harije tujya ngo hicuyemo abahutu reka dukoreshe kuramo komine zose prefecture zose serire zose segiteri zose ni mukore kuramo murebe ya mibare bari kutwereka ukuri kuzagaragara nsoza rero kandi bibutsa ko aka kanya ibintu mujya mubika kuko ibi bintu oni igomba kuzabisubiza ngiri ibanga ryatumye oni yanga ko FPL ijya mu nkiko arusha bagahita babifundikira kuko bari bazi ko bose bagiye guseba ari oni ari na FPL ibya Kongo byari guhita bihagarara mabuye agaciro bashaga ntawe agikomeje oni ku mugambi wayo rero w'amabuye agaciro urubanza rw'inkotanyi yanze ko ruba kubera ko bari bashishikajwe n'iki bashishikajwe no gusahura Afrika na Kongo nanjye rero uyu munsi nzanye kuramo ubundi usigarane imibare y'ukuri noneho twongere tubare turebe icyo turi busigarane nkaba numva rero mu by'ukuri nkuko nabibabwiye ntabwo nzajya mbatindira cyane ikinshishikaje nuko ngomba kubabwira ukuri ikinshishikaje nuko ngomba kubabwira icyo ntekereza kandi numva ko gishobora gufasha abanyarwanda wawundi ukunda ukuri udashaka kubyumva azabireke ariko ntabwo nazanywe hano no kugira gute no kubashimisha nkuko nabibabwiye bya bindi mutinya kuvuga bya bindi bikomeye bya bindi muvuga ngo ntibivugirwa hano nibyo nzajya mvugira hangaha ndetse mwitegure n'ibiri imbere ko bizabikomeye kurusha ahasigaye turebe neza koko niba abanyarwanda tutabeshyana kandi mu by'ukuri ibibazo bigaragara ni ibintu byigaragaza tureke kubeshyanya tubwizanye ukuri ikinyoma kiveho noneho wa muti nababwiye mu kiganiro cyashize tuvugute nta witwaje ko ngo yari uyu ngo yari iki ngo we ngo yarameze kunguko oya mureke tuvuge ukuri uko kwakabaye niba mushaka kutuvura abanyarwanda mureke tuvuge ukuri uko kwakabaye numva rero gema ko ntacyo mbahishe nta kindi kintu mfite cyo kurenzaho uyu munsi keretse kuvuga uku kuri gusa konyine niko gushobora komora abanyarwanda muri makero ndabasezeye kandi bakiro ka karirimbo kugira ngo mbasezere mbibutsa ka karirimbo kamako Imana nibishaka tuzongera murakoze ndahamya neza ko muri iki kimuri kigiye gukurikira ningira amahirwe nzajya nkora ibiganiro biringaniye bitari byinshi nibyo nakoze muri iki cyumweru ubwo murakoze kandi abatarasinzira mugire ijoro ryiza ababyutse namwe mugire umunsi mwiza abari kwa muganga mwihangane abari mu magereza mwihangane kandi mukomere umuti turi kuwushaka abari gukora ubwo bugome tuzabibaryoza murakoze
Shoot.